Agiye kuza mu mwuga. Ciao, Daddy. Ciao, Daddy, wa Iki? Tubone nakwigisha gutukana, arimo arandeba. Uzongera. Basi wamvuye, basi ndakwinginze, rekera aga, wareka ari kunyiyenzaho pe, kandi yahereye mu wareka amuwaje ukamukubita. Akibeshya nkamumena nawe. Ngabo ari kutikira. Weke. Kamana. Igisa bigutwaye. Ya myenda y'umwana iri hehe? Umwana wande? Fungura aho ngaho umuhereza imyenda y'umwana. Reba hano, umwana wande? Reba hano we, umwana wande? Wanjye. Kasha. Aga, ijambo ashaka kuvuga si ryo uvuze, umwana wanjye mwiki mugabo wa aga. Waga basi mbonamo uzi umuntu ukubangamiye ariko we. Uribabaje. Yabaje. Ni myiza. Yita umwenda w'ijisho. Umwenda w'ijisho gute? Nyine niko umwenda w'ijisho, imyenda y'impinja ariko ufite amajwi. Ibyo bijyanye mu nzu nibyo gushyira ku meza, utundi zaratubuze. Bakijyane. Amwambitse ikamba. Bakigane. Mbitse ikamba, uzakora ubukwe iri mwambitse uzarinsubiza. Reba ahangaha turebe. Iryo kamba uhaye. Reba ahangaha, ibi bintu bazi iminota ya nyuma, ikintu mu mpande zikuboko. Wabirangije ntoreke mu munota wa nyuma cyangwa mu minota ya mbere. Reba hano, iminota ya nyuma bazi ko mu maboko hasi n'inyuma iri gukora rihita riturika. Riturika gute? Cyangwa gukubise akantu mu bwonko. Iyo umuntu yisinzirije, ngiye kumukirigita murebe kwisi ukangukaza. Bebe, wamba bari kureka kumvugisha amagambo menshi. Amagambo menshi y'iki? Kangukirigita abantu barebe. Wa aga mani. Niyo kangukirigita abantu barebe kwisi ubyuka wiruka. Wareka kundakaza ko ntagikunda, wampaye amahoro. Ko mfite konate mu ntoki ugiye, reka ndashaka kwereka abantu ntabwo kujya gukora challenge yo gukora munsi y'ibirenge bakarakunda ibitumere. Ntabwo ase, wareka. Nyine akambereke. Ntabwo njyewe, wambabariye ko nshaka kwisi aga, wa mani, wambabariye kubera icyo uri kunyenza, wareka. Sha, nta mbaraga mfite, ntabwere mu gitondo mani, wambabariye. Wansenga gukora munsi y'ibirenge nkereka abantu. Wambabariye nyine. Wambabariye nyine. Reka nereke abantu ukuntu. Mana ase, wareka kuzika ibintu mbitinya mani, kuki uri kundakaza ubishaka? Reba hano, reba hano. Aga, wampaye amahoro se. Reba hano. Kari wambwiye akandika. Reba hano we. Hari abagabo banga umugore uvugira hejuru, utaha yinaniwe, afite stress iriwe, mukavuga. Umugabo nataha jundika amazi. Gute? Iyo umuntu ntuyamire ntunayacire. Ukore ibintu byose ucecetse, nimugera ku meza uyamire, nta bantu batongana bari ku meza, mujye kuryama. Ako gatekinike ntaho nari nkazi. Jundika amazi wicecekere. Ushyira amazi mu Nimba kanwa. uzi ko umunwa wakunaniye, wa mugore we, jundika amazi, ntuyamire ntunayacire, uyagumishe mu kanwa, ukore ibintu byose bucece. Ubwiyaze ku meza nta bantu batongana. Icyo cyose mwaba mufitanye, iyo mugeze ku meza, wenda mu bibiragi nibyo, ariko murya mudatongana. Rero urimo umuntu urwana niyo ajya jundika amazi.